yafashe azana ikintu avuga ngo Blaise aranapresiza ngo bamuhaye miliyoni ebyiri. Oya. Yes. Bya miliyoni ebyiri. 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 Nta kintu macye urumva hari ingingo barabimubwira arabyanga sibyo kuko tuvugisha ukuri Rayon Sport igira icyo kibazo macye ya Etincelles na macye ya APR imbirizi watsindishije Rayon ari hasi ntakina birizi yasigaye n'izamu wenyine kuri macye ya APR bari babiri de contre 1 bari babiri muri we na Kamara niwe nande nabona nangiramo si we na mana bine niko gutera mu izamu gutya ari babiri hari akurira zamu rya noza rya Jean Pierre habura no mutera ari babiri bagoma gushyira mu izamu nabase bigenze gute nta muntu wabivuze ariko bose bose mu izamu wenyine yaza kwere kuba ngo yari inacyo cyirizi ya match ari hasi cyane bagaruka nyine ku base kandi wowe wowe ubona kuva Brest nyine ko Brest na garuka mu izamu na match ushize na match ndi ushize ya India ya DN igiye ya APC ndabiri kimwe nabwo yaravuze Brest kuko ngo bava ngo Brezi kuko gifite ntoza yashatse kujya muri APR ngo niwe bacaho buri gihe nyine bashaka buke bise ibyo bintu ari uzi ko uzi ko Dolph yari yanze gukina iyi match none siko bino bise bari bari gukinije ku ngufu ya yanze nawe yaza utse ngo igitego cyarashatse bahita bava ngo baramushaka baragira icyo mu kuri gene ko bashaka Ni nini na hano se biba amazina kwanza heruka gukina rya none Brezi umusikare ngo kuvuga ngo na match eto oya Brezi ngo arani ya match apana kwa ngo gukina rwa match bakubwira ko Brezi arani ya match ya 5 na none uri gutakaza umupira uri muri final third kwa adversaire sibyo none ibi bibazo ni none gutakaza umupira sibyo ari uko umuntu atakaza baro ukabona ko sifatika gera baro nacyo uretse gato nacyo yananiwe niyo mpamvu n'umutoza ari ingingo sitini n'ubundi bavuga bati hano yarabeshye kuko urumva yavanye mu haji wabonaga yuko ruri muri match ameze neza aya haji nawe ari mu match ye seko nawe byamunanije bona haji ari mu match ye amunanije ari umuntu wita haji yaba yari inego nta mukinyi reka ngo none se baba banana yaba kamara yaba haji yaba na kamara yaragiye yaragongaga ubone kamara umuntu wese meze wenyine ni kamara kuko byo yaragongaga abantu wa pel ikomeye ni defense na media kandi twari twanivuze mbere sibyo yabuje so kuko ngo kubona umukinyi w'imbere wa Rayo muri aba wavanga yagize match nziza biragoye kubera ko defense ya APR na Mediane iramenyeranye n'abantu bakinanye sezi eshatu eshatu batagira uzi ko uyu munsi umuntu bita Manzitire nta kipe afite ariko APR dashaka gukora ikosa ryo kumugura yabikoze ibara imunsi arakina aba bana bamaze kumenyerana baraperforminga turamuzana dute twamushyira kubera iki ikipe umuntu bita Claude ari huta ibyo uvuga hari ahantu bahaye passe nani Brezi yiruka ku mupira uramusiga ba Claude baramutanga baba Claude akina iminota 90 umurenga wa izi mpande zose umurenga ari hejuru ariruka Clement na Prince bari tayari nabo ariko bikina kuri Rayo mu bya Brezi iyi match ari ibyo ndi bari ko bamaze gutakaza amanota 10 nanga ariko ubona ari muri cruiser ari Brezi je Brezi je sina mushira. Oya, macho ya mukoze yaramunaniye. Ukoze waiting. Ukoze waiting yewe na baba. Ukoze waiting Brezi yaza ko kumwanya wa mubitwaye nabi. Ashaka gusa nko kumwanya wa munane muri Rayo. Ukoze bitwaye nabi muri Rayo. Ukoretse abamushije. Abamushije abamushije n'umunyeza Madorfe. Ukoze save nka zebyiri. Kamara wakoraga pressing ahantu hose. Wenda na unana hanyuma sam samusekeye neza gute yarageza akanavamo rero gwa ntabwo bangwa ageze mu kuvunika bivuze ko n'iyo vunise match n'iyo wavuga ko ageze match nziza kandi utaraye murangije oya sam yakinye neza ati ahora mva mu kuri okay yakinye neza sam yararwa ahora funika yararwa yararwa rutugariko ariko yararwa oya yari yakize ameze neza n'abandi master wateranye imigeri banki bakamwima ruje bakamwima ruje niwe wabaga master wabaga mugani ibaze rero hiri aksi ubundi ni mutsi vya muharuje urambye ahubwo kuba wari ari ku Rwanda kugira ngo yashatse kujera match kujera match y'umugeri mu maso wewe utera umuntu mugeri arangiza nyana arangizaho arahaguruka arongera na Rwanda nuba umuntu arwaye muteye gusa ngo birangira aho ngaho yarawe muteye arangiza ahaguruka arongera na Rwanda kandi ugasanga arafite na jone yindi yari afite ariko bamuhaye jone gusa
ariko maxo nawe nabo gane breze uziko yanyemeje nanye nyako naje nkumubona ndabase ngutewa wanje mu breze no mace kunzi ko breze bunda dakazi barubati breze ahubwo uraje murebe ni uri gwikikira arangije koko amaxo koze muri mita ya mbere we ni minota yera iki akina 60 agira hananirwa kundi muntu wese nuko nabapira banani we umuntu utoza kabakuramo wose nabo vujemo bari aba bari babanje barage mace nemunaniye urundo ntibigaragara mace aramunaniye jabe nakina akinaje nani warindo akina ko nibyibura nabana mpuza na Ramadan yateye shot da abantu bose byari byabanani abakuramo asana abandi maraso make barakina kandi bakina neza niko ni shoyo yo kuri benshi sinzi impamvu banza bawe ba Paul we batarageze neza izi match abantu babakaniranye nka peri yari fite ibintu byinshi ishaka kwerekana muri iyi match umuntu bita Dil yavugaga ko ari we urabizi ko harimo duel ye na Paul uyu munsi ako adahari aperi ntakindi yakora itatsinda Ben Musa niba mwararebye ngira ngo magnifique ashire iyo video aba kinyi bikipe ya aperi buryo baserebranye na Ben Musa bisa naho hari ubutumwa bashakaga bohererezaga Adit bwo kuvuga ngo adahari twa ntabwo uri kamara Reba iyo video ayishyireho abantu bayirebe bigaragara ko abakinnyi bashaka kumwereka ngo mudi meze neza ubu twagarutse muri mudi umutoza dufite turamwishimiye udahari twakina turaza kwigeraho ariko sibyo ari akantu nshaka ko kugarukaho kandi wenda kuko no kuri no make nabonye mutavugaho rumwe hari ingingo nawe ntabwo yari yerekana ikintu gikaze muri Rayon Sports njenda shaka nanye ari mu bantu ntaga gupfundikanya ntago Rayon Sports ikipe mbi cyane ku buryo bavanga yarapfundikanyije nimbi cyane se gute ntaga nimbi cyane gana ba peri muri bavuye ngo ngafite ngo bahaje ngo yakwemwe n'utsona abande n'wese bakazi muri bavuye ntibavuye baragira barahangana bari ku rwego rujya kungana ariko uyu munsi uzi ikibazo gikomeye Rayon Sports ifite abantu badashaka ngaho ujye kuri Mediane ugiranye Rayon ya AS Kigali tutagiye kuvuga ngo izi ikipe ngo gutya ugereranyize iyo bahuye AS Kigali wowe uvuga ibyo bahuye twe turi kugereranya AS Kigali twafuze iby'abakinnyi turi kuvuga ko Rayon ari ifite abakinnyi baciriritse ugereranyije n'izi Kiyovu oya nase Apple AS Kigali kuko rezo bahanganye Je suis un peu plus de temps.
nuvango iyo umutoza afite input runaka ashira muri equipe izo karito wena tubaze ter top class wena ziri muri equipe zisho kubalansinga gatanga umusaro nkuko tukabonye ku equipe nka Maroc isho gukora mu equipe y'u Spain sukwirusha amazina equipe nka Maroc isho gukora mu equipe y'u Portugal Portugal sukwirusha amazina batagira muri prolongation nonko nitushe iyo umutoza n'abakinnyi bazamu bari muri juru wa Maroc ni ibintu bibaho We must dutanga ibitekerezo tutavugiranamo uruwese avugwe ibintu by'uko byumva undi avuga ibitekerezo byo uko byumva kugira ngo abantu batwumve neza hari foto yarashyizeho dukuze yaragiye kuvuga kanenge gutanga nenge kuvuga ni nge ikintu nemera ijana ku ijana ko Lyon Sport rwose agifite abakinnyi bitangaza kandi ari nabyinshi bwoze buzakora bugomba no gukora ariko yene ntanze urugero aperi igiye bamanzi bagenda rimwe na ba Ange akagenda nande bagera nk'abakinnyi batanu nibwo bazanye Adri yagiye akoreye bazana uyu ngugu nyine Boneri nta muntu warumuzi bave muri Rose na Mukura gukinyura aho ngaho basangira kuzamura abana bagarura aba Prince cyo gihe yakinaga nti yaragikina yaramaze nk'imyaka nk'ibira adakina atari umukinyura aho ngaho avuga ati turaba tute APR birarangiye ntizongera kuba ikipe nzima mutoza ahubwo akomereza aho yarari aba bana bose bagenda bazamuka aba umwanya bagiye fasha risk rekora bakinyi twitaga kare bamazina ngabo bamazina baragenda ariko bakubanga byo wenda bo bagenda mbere none se ko yagiye burakantu ke yashizemo tukatuvuga ngo ubwo Boneri ni umwe mu bakinyi ba mbere mu Rwanda kaseri wa mbere mu Rwanda waratinga makaseri ba mbere mu Rwanda nyine abatusha uvuga ati ruboneka agenda zamuka ni wangu ntago mvuze ngo nabakinyi beza ariko ndakubwiza ukuri byanashobora kuboneka uturi kubona uyu munsi yaza kujya nk'umwe yindi kipe yari kwa umukinyi usanzwe uraho ngaho ubundi uzi macenga unakina bisanzwe biraho tushe umutoza udashobora no kuba ngo Lyon Sport nabita abakinyi beza ariko n'umutoza n'abahari nyine bakina ku rwego rwabo ntago bazamuka abo bantu uri kuvuga bazamuye muri saison nyuma y'imyaka y'imyaka Menshi nago niwe wangu menshi ntagatse twabivugaga abakinnyi beza bavugaga ko ubusinzi kabiri haji ageze kuri rwego siwe niyabaye nyenyeri muri reyo wowe urumuzi statistique ni nzimbwira haji aramise neza nejo bundi yatoye nk'umukinnyi w'ukwezi ntagatse nk'umukinnyi w'ukwezi niba nta statistique agira se bamutoye bati nzamuye urwego ase nisa ko nuko nubwo yicaza Paul wese impamvu se muri uko kwezi nubundi nibwo batsindwaga na Musanze n'ubwo batakaza amatsi menshi haji ari ko yatowe kandi nabare bamwitoye Paul wero waje aciye ibintu ari kuri bench oya oya ni kibazo cyiki uwe poro wereka nkubwire yasinye imyitozo inshuro ebyiri ari muri gahunda ze reka mbigusobanure nonetse kuki bamushyira kuri reka mbigusobanurire nyine poro wera agomba kubanza muri ya match ariko umutoza aravuga byari agasuzuguro gufata umukinnyi umaze iminsi ari muri desordre si imyitozo ibira kaza katubwira ngo madame ngo ngiye kugira ibibazo bibiri personnel abana bazayirwa se biraza ku boostinga wenda mugendaza ko nyene remplacement mu kibuga hagati ntago yabanje hanze kuko agomba kubanza ku 10 agakina na mbirize n'umuntu bita master Brezi yaje mu kibuga kubera izo ntuzo reka reka nkubwire rero ikibazo za sport ifite sibyo ni muri understanding yanjye ubwo buri wese afite uko byumva yego yego sibyo kuko Lyon Sport imaze kwirukana abatoza bazira match nk'izi zikomeye benshi cyane nutarukanwe direct makuru uwo mukino zari ingaruka z'uwo mukino wahuje APR na Rayon yego sibyo nkuko no muri mukeba bye byo bakirukana abatoza na mukeba regana byo nuko na APR nayo nuko ngo bije kiri kuri Lyon Sport gusa amane zombi biraba yes ariko ndimo ndashaka kwereka impamvu ntemeranya na Rayon Sport impamvu ntemeranya na Rayon Sport nuko yirengagiza ikibazo ifite ari nacyo kingu igashaka book missile igashaka uwo cyegekwaho igashaka nko gutanga abagabo ngo dore ikibazo ni iki kandi ntago bishobora kuba rimwe kabiri gatatu kane gatanu gatandatu ari ikibazo cyo batoza impamvu APR birukana nuko ntago cyo kwemera gutsindwa na Rayo kabiri gatatu ntibibaho ni ukuvuga ngo iyo iragerageza ikora ibishoboka byose itsinde iyo match Rayon Sport
imaze igihe kinini abafana bayo bababaye na Kiyovu yeruka kuyitsinda ya Kiyovu ya mbere ariko igihe cya Juvenal haziye imikino ibaye ingahe myinshi ibaye ngira ngo itandatu niba nibuka neza Rayon Sports idashobora gutsinda Kiyovu so ntago pakiye yawe ari umuswa sibyo nashaka abe ari umuswa ntabwo Martinez yari umuswa nashaka abe ari umuswa ntabwo Masudi yari umuswa ko yigeze gutwara igikombe cya championa na Rayon sibyo ntabwo gimbuka sa ntabwo abatoza bose bamaze kwirukanwa bakwava bagiye bajya ikibazo aho kiri ni kimwe ni komite ya Rayon Sport mu gihe komite ihari ari ikiyoboye Rayon abafana ba Rayon bakwiye kwiyakira bagatuza umutima ukabarya kugeza igihe komite ihari izagenda ibyo ni ibintu mvuga nzanavuga ubyishimira akabyishimira ubibabaza bikamubabaza ariko ntabwo pressure yose ibitutsi byo byose bishobora guhindura avi yanjye uko mbibona ikipe ya Rayon Sport ifite ikibazo cy'ubuyobozi mu gihe abandi mu cyumweru bakimaze bataryama bategura match ya penalty abandi bari mu ikipe y'abagore abandi bari mu kimu biki bintu byo gukingira karito mu maso ikipe ya Rayon Sport yatakaje ubukana yatakaje igitinyiro ku rwego aba adversaire batagitinya bagezaho bakuvuga ngo Rayon Sport uko yabimeze kose bakaduha abasifuzi bari netire batari bwibe sibyo turatsinda Rayon Sport kandi koko bakabikora bakabitangaza mbere icyumweru iyi Rayon yadutsinda kandi koko bakayitsinda ubugome bwa mbere Rayon Sport ikorerwa abantu badashaka kumva badashaka kubona kandi nacyo kibazo imazemo iminsi ni abantu baza babeshya ngo barashaka stabilite ya ekipe ngo barashaka ngo imiyoborere myiza ya ekipe ngo barashaka ko ikipe iba ubukombe ikipe iba nini ikipe itagira ibibazo byo guhemba eme uyu munsi hano dufite ubushobozi ngo kuvuga ngo sibyo tuzajya duhemba ku itariki eshanu sibyo tukarokirita abanyamakuru bahembwa 2025 by'amanyarwanda sibyo tukajya tubahemba mbere y'igihe sibyo ariko twabahemba kandi radio yavuga ariko twaba abanyuma mu Rwanda uyu munsi impamvu dukurikirwa kurusha abandi nuko tugira dute ubuyobozi bwa radio bagerageza gushyira ingufu muri rokiritema s'abanyamakuru beza sibyo bari ku rwego nyine rwo guhangana so kuvuga uyu munsi ngo Rayon Sport yahembye nta birarane ifite eske ni koperative ni kampani iyi ni ekipe y'umupira w'amaguru vomiye ko hajyamo ikirarane umukinnyi burya uzi ko waba umurimo ikirarane ariko kubera ko ari umukinnyi ukomeye yabishaka wamuha prime nziza agatsinda match hizi matches zatezwe ikipe hizi matches zibabaza abafana bakaza bakazihambira bakazitsina kubera ko bafite urwo rwego yego afite ibikirarane ariko ari ku rwego rwo gukina ariko ikintu cya mbere gisenya ekipe ni ukuyibwira ngo nayiguriye abakinnyi sibyo urafata miliyoni eshanu ukazigabanya abakinnyi babiri ukavuga ngo wubatse ekipe ngo uzajya uhembera ku gihe iyo kipe uhembera ku gihe idashobora gutsinda mukeba nta kimaze afazari wakwitendeka ku mukinnyi uhenze ukazarwana n'uburyo umuhemba abantu bakikora ku mufuka niko Rayon yabagaho ariko ibyo kubeshya abantu ngo ikipe iri stable ngo ikipe urabona ngo irahemba ngo turimo tura no iyo ntago ari ekipe inshuro umunani ku mukeba uba warangiye ntago iba kiri ekipe s'il vous plait abafana ba Rayon bagiye hehe ariko ubundi bariye babumbona nyine impamvu utababona ko hari uko ushaka kubabona ariko ntubabonamo gutyo nyobye ko bagukosoye abafana ba Rayon nyobye yego ko nizere kutaza abafana ba Rayon ko bagukosoye Diane natuzanira amazi Diane nabarira hari tuzanira amazi hari ibintu biba bibabaje kuko ekipe nka Rayon Sport kubona abantu bayikundaga bayirwaniraga ishyaka bayibaga hafi batashoboraga kwemera ibiko bibaho
basigaye barungurukira mu Kamori akamori murakaza akamori kizo nawe ni dirishya riba rinini sibyo abantu ikipe ba basigaye bayireba nk'abareba kuri polisi cyangwa se abareba inzishya bavugira mu matamatama birababaje birababaje ko ikipe ishobora kumara umwaka umwe n'itanu itandatu abantu bahari bavugira mu matamatama ngo ikipe wabo bayihaye kanaka ngo urabona ngo bayitanze ngo ubwo ni akazi kabo no ekipe y'abafana ni iy'abafana bagira ikipe niba barwana iryo shyaka niba birukana abo bantu badashoboye ikipe bayica abafana abantu bakunda ikipe ba Rayon Sports bagiye bagiye bafite ubushobozi bavuga ariko ijyana bagiye bahunze iki umuntu urumva ni retired urabona baramuzanye urabona abantu bakavugira bakajujura ari abantu b'abagabo urabona baratwirukanye mu ikipe no mufite ijambo ku ikipe yanyu ni ikipe y'abafana nta teka rya nta muyobozi wigeze ahagarara ngo ace iteka avuga ati iyi si ikipe y'abafana ituyihaye kanaka no ni ikipe y'abafana ba Rayon Sports bayifiteho ijambo yo kuvuga ngo mutsindwe mu weseriye mugatsindwa rimwe kabiri gatatu mu weseriye mukageraho mubikoramo indirimbo birababaje biteye agahinda ariko bashobora kuba uyu ni umwaka wa kangahe uyu ni umwaka wa kangahe uyoboye nawe n'umunyanya ariko kare wenda nusoza nanyu njyewe icyo mvuga ni kimwe kiri bupure abafana ba Rayon njye narabibabwiye nabivuze na mbere ya sezo ntabwo aba bantu bashobora gutwara igikombe ibyo kubabeshya ngo ikipe resita ngo ibiro barabikodesha nta biro bubakereyo n'abandi babikodesha sibukore ikipe y'abagore n'iy'abagabo yakunaniye uri ngo ikipe y'abagore iy'abagabo se wayishoboye watwaye igikombe watsinze nde ku buryo na duke ufite utujyana mu ikipe y'abagore ibintu byo kujijisha abafana ni nta sikoro y'abagore ni nyareyo nyine ariko ni nka rya sikoro duke ufite nta kintu na gito izikora ntabwo birababaje njyewe ndababaye reka nkubwize ukuri iyi Rayon Sports nibikomeza gutya n'indi myaka bizakomeza abafana ba Rayon Sports nibadahaguruka ngo bahaguruke ku ikipe yabo baharanire insinzi baharanire puresha twabaye iciro ry'imigani kubera ko tuvuga abantu barushitse baravugira mu migani baratinya muratinya iki ariko njyewe muratinya iki perezida wa repubulika arabizi ko ikipe ariyo ajya Nyanza atabareyo arabizi ko ikipe ariyo none se ritaye adafite izihe mbaraga zituma ashobora gutuma ikipe yabo imyaka ingahe RGB yamuhaye ikipe none se RGB Rayon Sports niyo RGB Rayon Sports niyo RGB uyu munsi urareba komite iri hariya komite iri hariya ukareba ukumva birababaje kare ndaguha umwanya ndabizi ibyo ugiye kuvuga uyu nese njye sinakuretse ko nzi ko ugiye kuvuga ibyo uri kuvuga byo nanjye nari mbizi ndaguha umwanya nk'uwo nafashe ntugire ikibazo rwose ariko ikintu ni kimwe siri vupure abafana ba Rayon abantu mukunda Rayon nta muntu uzaba arasa nta muntu uza ukwiye kubatera ubwoba ku ikipe y'abafana mumvugire mu matamatama ibibazo mu byegeka kuri hari ingingo ibibazo mu byegeka kuri Blaise ikipe idafite ubushobozi bwo iriya defense ya Rayon muyiteranye mu mwire amafaranga yaguzwe uyu munsi hari ingingo murimo muvuga yashatse umuntu bita Christian mbere y'abandi bantu banyura no kuri papa we mu Ruhango Christian yari yishimiye kujya kwicara muri APR aricaye ari kuri bench yashakaga Rayon Sports ariko ntago yashoboye kumuha ibyo akeneye bajya kuhagana ijuru ikipe yicaranye na Serumogo inshuro zinga ntago Serumogo yari yanze kujya muri Rayon ariko ntago babonye ibyo bamuha bazana Didi nawe aca impaka ngo bari buhure nanone ku wa mbere usanga Venari yari yabirangiye uyu munsi ni ba mitima ni ba Ngendahimana sibyo ni ba Rwatubyaye twababwiye mbere Rwatubyaye afite igisebe afite imvune ikomeye ntimumutegereze mu mwaka sibyo baragura Kabwiri bashatse Onesime umuzamu ukomeye i Burundi birabonanira abazanye uwo bashoboye n'abandi bakinnyi b'abakongomani banuza ntibigendeye bari bumvikanye ikipe nta bushobozi ifite bwo kugura abakinnyi bari ku rwego ruhanganira shampiyona ibyo wabyanga wabyemera watukana wakwishima wababara ni uko kuri kumeze none se babaguze muri aya mafaranga hari umufatanyikorwa basinyanyije ubundi ubwishingi niba ari ubwikwiteganyiriza bashobora kugira gutya muri uku kwa mbere ugashyiramo intwaro da
zikaze zahindura byose kuko igihe cyo nimenye na Karenzi no Kore Sport niyo kipe idafite abakinnyi pe muri izi batane igikombe ahubwo naho baramabuye ko aba bageze bagiye gusoza faze ari bakira umyanya ibiri cyangwa itatu ya mbere kandi batararushwa amanota afatika byose bigishoboka gye nzagaya Rayon Sport uko zitwara muri iri soko ry'isoro ni gusha ryo muri uko kwa mbere ariko se Rayon Sport yemerewe abakinnyi batatu washyira abo bakinnyi batatu ariko twatwara igikombe cyane nago gutera batatu byaterwa n'abakinnyi bishoboka bari gutwara none se baragura mu defense de hari faze barafata batatu bashyira mu defense baragura mu defense baragura mu zamu baragura mu defense n'umuntu wo hagati ntabwo bari bugure kabiri na gatatu na axe ni zamu nebaza nabo hagati n'imbere bajya basatira ibindi bi wenda kubwiye ngo nta kipe ikomeye bazatsinda nta gikombe bazatwara urumva n'ajirisi na Karenzi ikintu cy'amere ubwo nawe giye akatanga igitekerezo cye nawe gutsindwa na mukeba uwo ari we wese mpamye neza ko amplis inshuro nyinshi nta muyobozi n'umwe wa upload yabyo ni igisebo ni ikintu kinagoye cyane ko nabantu babumva ko nabo bifuza gutsinda iyo match bakora wenda ibyo bagombye kuba bakora haba ikintu gikomeye muri championnat ko ariyo cyageze ubuyobozi bwa Rayon Sport kajya bushaka kwactinga mu birebana no kugura n'isoko ryigo negurisha bafata umwanzuro basa nk'ababihaye ikipe mu bushobozi butari bwinshi cyane b'umurengera butari buhari ayo bushobozi buke bwari buhari ikipe ibashije byibuze gukukuza fazere ubu ni ya kabiri yesi fazere ni ya kabiri bashobora kubatsinda igasugi cyangwa se igasugi wenda bakanganya birashoboka byose ariko kugeza ubu ngubu ni ya kabiri aho turi kuvugira ibi ngibi mpamya neza ko ni ikimenyetso cyiza cy'uko hari ingredient runaka zikenewe ari nabyo bari kubona bari no gutekereza yuko bigomba gukorwa kugira ngo ikipe ikomeze kwa avance ikomeze guhatana nk'uko byagenze wenda muri fazere bivuze ngo abo bakinnyi bahari ntago wabasubize ati muvuge ngo nta kirimo bigaragara ko nyine hari limite urava nta mwataka ntaki niyo mpamvu ari no gutekereza bati twashaka solution cyane cyane imbere mu gihugu wenda no hanze y'igihugu gacye ariko cyane cyane imbere mu gihugu ari twabanje gutekereza kuko n'abantu bari kubona championnat na realite ya championnat ihari ikipe Rayon Sport mpamya neza ko gutsinda derby no gutwara igikombe wenda rimwe na rimwe ntabwo ari yagombye kuba ariyo ntego y'umurewe wa nyawe ntego y'umurewe wa nyawe yagombye kumva ngo gutega umugongo bagakubita bake reka mbanze nsoze kubaka biravuna kereka wenda umuntu utazi kubaka ibyo ari byo kuko nimba ushaka kubaka ikintu wenda cyihuse biroroshye niba ari nk'ikipe ushaka kubaka byihuse wenda tuvuga ngo ejo bizagenda gute biroroshye hano barubaka muri banyawe nyine nukuvuga ngo yihangane bahe igihe komite ndikubanze ndibusoza ndikuvuga mu nzira birimo uko bwanje uko mbibona nkangeme nk'umuntu utekereza kuri w'inyanza nabyo nta kibazo nushaka ubishyiremo ariko nk'umuntu uvize ibintu by'igihe kirekire kuko njyewe ndurubyiruko mu mutwe nk'umuntu ubona ko ngifite ibi ndonde umuntu ureba afitire cyane kurenza ibintu biri cyangwa avuga ati nk'umuntu wihebye ubona ntabwo ndi ikihebe nta bwihebe mfite muri njye ni urumuvisioneri yego naho se kera najyaga nigeze gutanga urugero ndababwira nti aka kanya umuntu uri guca Kicukiro wese arabangamiwe kubera ukuntu umuhanda umeze ariko uyu munsi umuntu uri kwacara aryohewe kubera ukuntu none umuhanda umeze donc umuntu udatrusting a process ngiye cyo mbona ni kimwe ikipe Rayon Sport abafana process iva hijya he ahe bya babikoze bo bahari rega burya wakwizera dore cyo mvuga nk'ubusha ko process ya mbere umva mubwira ikintu cyane nza kujyana irusizi nkurangira hana nkumva koko nibyo ko nzi ko wahabaye ariko uzi umuntu ubizi neza ko atigeze ajyayo dore icyo mvuga ni kimwe naho yakurangiye bwa mbere ubona batari gucamo icyo mvuga cyo ni kingiki ukamwizera ngajyana irusizi urumva reje icyo mvuga cyo ni kingiki akenshi na kenshi wenda iyo biri kugaruka gutya Karenza pointa cyane kuri retard kuko ni president of course kandi ni nawe ni nawe retard muri transfer yitwaye nabi cyane uzi ko nari ikibazo oya reka mbanze ko nari ikibazo afite ukuntu reka mbanze soze ko nari soze buriya na ni ikibazo ku batamushaka kuko barahari kandi bafite n'ingufu bafite izi bafite impamvu se bafite impamvu cyane bashobora no kuba atari n'abantu muri Rayon Sport bafite impamvu ashobora kuba wenda ari umuntu utempozwa ari umuntu uri umuntu ugoye utempozwa gutsinda se kuko aratsindwa muri za transfer aratsindwa yaba yatsinda ngo ni kimwe ikipe Rayon Sport nk'abantu wenda bazi uko yabayeho mbere ndetse no kuri kubaho nta bantu bifuza Rayon Sport mu muhanda yuko yazongera ikagera kuri malaria ikagera aho ngaho ikabwirirwa ikabura reka zasubira inyanza abantu barabyibuka ibyo bintu byarabaye kandi